Yeah, this is TRUELINE programs. Twagarutse nanone mu kiganiro turakomeza gushimira abantu badukurikira, dufite abantu batwandikira bakaduha ibitekerezo bigaragara ko baba interese n'ikiganiro cyacu. Muri uyu mwanya rero twagarutse ufite amatsiko y'icyo tugiye kuganira, uri kwibaza abatumirwa noneho dufite ibyacu kuri TRUELINE programs ni ibintu bidasanzwe. Buri munsi duhora dufite ibishya. Icyo dukeneye gusa nuko utwunganira ukaduha ibitekerezo ukatubwira ikidasanzwe twakongera mu byo dukora. Icyo tugusaba rero kora subscribe aho hasi, ujye no muri comment utubwire icyo waba udutekerezaho cyangwa waba wifuza ko twahindura cyangwa twakongera mu biganiro tubaha. Uyu mwanya rero nagerageje gutumira urubyiruko rutandukanye rugiye kutuganiriza ku bintu byinshi kandi byiza. Icyo tugusaba wowe hanga amaso TRUELINE programs. Reka ntangiye rero mbasaba batwibwire, batubwire aho baturutse kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu, mbega batubwire n'ibyo baduhishiye. Muratangira mutwibwira amazina yanyu, nta kibazo naho mwaturutse, ariko cyane mubwira abaduteze amatwi ndetse n'abadukurikiye kuri TRUELINE programs. Amazina yanyu mwitwa bande? Murakoze. Niba ku bantu batari bashyashya cyane kuri no program numva atari ubwa mbere bashobora kuba bari buze kuba bambonye. Amazina ni yandi ntiyahindutse, ni niwumva Ernest. Ikindi ntabwo ndahindura, sinzi uko babyita mu ndimi z'ikinyarwanda, bivuze ngo ndacyari ingaragu. Nduwo ngo ndacyari umuntu ukunda Imana kandi ukunda gusenga. Murakoze. Reka tubaze n'umukobwa tubona aha ngaha. Murakoze. Nitwa Dinah. Nanjye ndacyari umukobwa ndashakwa mu rugo ni mu bibari niho ntuye. Nari kubabaza akabaza ariko ndumva naba nihuse, ariko nababaza ko muri kuvuga ngo ntimurashaka kandi umuntu akunda kubabonana, umuntu ababonye rimwe na rimwe yagira ngo mwarashatse ariko ngo muri ingaragu. Uyu muntu avuze ngo ni ingaragu, ubundi buriya bashatse gusobanura iki? Just urumva uyu muntu ari ingaragu nyine, bari ingaragu barataragira icyo akorera cyangwa se batarahindura ubuzima. Abakiri ibyo bita ngo ubundi ingaragu ni ijambo ry'ikinyarwanda ariko turutse ku cyo bita ngo ni ingaramakirambi. N'abantu bakiryama mu birambi byabo, nubwo kuri ubu abasore cyangwa inkumi tuvi iwacu tukiri batoya kubera gushaka ubuzima, ariko ubundi ingaragu byari bisobanuye umuntu ukiri iwabo ukiryama mu nzu kwa papa we na mama we, nta mugore. Kuba turi kumwe ni inshuti yanjye bisanzwe, nta bindi biraho ngaho, twese turacyashaka ubuzima. Murakoze. Niko bizi ni inshuti yawe, niko nawe ubyumva ni inshuti yawe? Inshuti yanjye Ernest. Harabura iki? Mutubwire harabura iki kugira ngo muve muri mutubwiye ko muri ingaramakirane. Harabura iki? Murumva habura iki kugira ngo mufate uwo mwanzuro? Ni imyaka itaragera, ni igihe kitaragera, murumva habura iki? Nigeze kugira igihe kimwe ndimo ndaganira n'umusaza w'inshuti yanjye n'umubishop, tuganira kuri iyo topic usa nkumbaje abwa ati harabura iki. Nangira kwidefanda ubushobozi iki, arangije aranseka cyane, arambwira ati rero buriya ntuzatekereze ku bushobozi, ntuzanatekereze ku kintu na kimwe, ahubwo uzatekereze ku muntu mushobora kuba mwahuza muri bwa bushobozi buke cyangwa bwa bushobozi bwinshi. Bivuze ngo rero Dinah kubona inshuti yanjye ntabwo turaba fiance, just friend. So birashoboka ko byazaba anytime, ntabwo mbizi kuko ni umwana mwiza kandi ambanira neza, ariko icyo ntekereza kiriho ikiba kibura nyine ni wa muntu cyangwa se isaha. Hari igihe umuntu mama ari kumwe ariko isaha itaragira ngo muhishuranirwe, umwe ahishukira ubundi n'undi amuhishukirwe, mwe mwabasha kugira byinshi mugeraho. Nuko ibintu biba bimeze. Ako karagaciyemo. Hanyuma mwarimu tubwiye umwe yitwa Ernest, tumaze kumenya amazina yanyu, undi yitwa Dinah. Mu buzima busanzwe ni Ernest ni muntu ki? Ernest akunze gukora iki? Ukunze kuba wamusanga mu biki? Akenshi kuri ubu ngubu akazi narimo ndakora nsa n'uwagahagaritse kubera ko hari ibyo narimo ndategura, ariko ibyo ndimo ndategura byose bijyanye no kuba nagira ibyo nikorera cyane, kuko ndi umuntu ukunda ibintu by'ubuhanzi. Ubu iyo uvuze ubuhanzi barimo ibintu byinshi, buririmbyi, gukina, nibyo bintu ndimo ndategura. Sindabona uburyo mbyinjiramo neza, ariko niyo gahunda mfite gutangira kuba nakora. Ubu ngubu icyo ndi gukora no kugenda coordinatinga ibintu byose byazamfasha, harimo
inshuti kuko ibintu byose tubigirwamo n'inshuti n'andi makonegisiyo nibyo bintu nsa nkaho mpugiyemo no gutegura tere nibyo bintu ndimo ndashaka kuba nakwinjiramo nta kandi kazi kadasanzwe ushobora kuba wansangamo ahubwo ndimo ndategura ikibuga cyo kuba natangira kuko nkeneye kuba natangira gusohora ibindi mu buryo bw'impano mu buryo bw'uburirimbyi mu buryo bw'ubuhanzi muri rusange kuko iyo uvuze ubuhanzi muri rusange biba ari ibintu byagutse birenze no kuba waririmba gusa no kwakitinga n'ibindi murakoze. Dinah nawe ugira icyo tubwira. Dinah ni muntu ki? Dinah ibyifuzo bye usanga akenshi bihugiye mu ki? rero umukobwa ufite indoto nyinshi kandi yifuza ko zizaba impamo. By'ukuri nyine nakuze nkunda ibintu byo kuririmba, akenshi narandikaga n'indirimbo nuko nyine uba ugenda ubona ubushobozi bari bikeya, ariko mu by'ukuri ni izo ndoto zanjye zo gusohora nyine ibindimo. Dinah ngo afite nawe indoto zo gusohora ibi murimo. Ni ukuvuga ngo ubwo mwavuze ngo muri umwe ngo ndi umuhanzi undi nanjye ngo ndi umuhanzi byanga byakunda, ariko ni uburyo bw'indirimbo, ni uburyo bwa kuko ubuhanzi watubwiye ko harimo ibintu byinshi cyane. Wowe ubuhanzi bwawe bushingiye ku ki? Bwerekana iki? Ubuhanzi bwanjye bushingiye ku bintu byinshi nkuko nabikubwiye, kuko hari ukuntu umuntu ashobora kugira tara irenze imwe, ariko harimo uburirimbyi, hakabamo na acting, kwakitinga, kuba wakina amafilime, wakina amakomedi cyangwa se wakwentertaininga abantu mu buryo bumwe se cyangwa ubundi, ariko uburirimbyi nibwo busa nkaho buri imbere bushobora kuzagadinga, nubwo bushobora kutazamura ibyo bindi ahubwo bishobora nabyo kuba byabuzamura, ariko uburirimbyi nibwo buntwika cyane. Reka mbivuge muri iyo sanse. Abasore baratubwiye ngo ikintu wintertainingamo cyane ni uburirimbyi, ni ubuhanzi. Ubu noneho ndabizi abadukurikiye amatsiko mufite ni ukubumva, ndagira ngo muduhe akapera kugira ngo ninjire mu kiganiro cyanjye neza, mubanze mutwibwire umuhanzi agira uburyo yivuga. Ernest, turatangira kuri Ernest, wenda dukurikire kuri Dinah, tubwire just nka 1 minute cyangwa se nk'amasegonda nayo, ariko nk'umuntu w'umuhanzi nyine uduse nk'utwibwira. Nta bihangano byinshi ndashyira hanze, gusa si biba ari byiza wenda ko ushobora kuba wasohora ikintu ntacyo wowe niyo yaba iy'undi muntu, ariko twumve ijwi ryawe ry'umwimerere, kuko abantu umuhanzi burya inshuro nyinshi si tujya tubibona ntago ari ibyo yihimbiye, birumvikana ashobora no kwigana n'undi muntu ukahita ubona ko afitemo n'iyo mpano. Wowe gira icyo tubwira. Ndabyumva, cyari gitumye nshaka kuvuga gutyo. Hari indirimbo yanjye iri muri studio ntirasohoka, ariko nshobora kuyikoraho nk'agakorasi gatoya ukakumva nta kintu bitwaye, nubwo wenda mu buhanzi bwanjye nsa nkaho ntafokasinze ku kintu kimwe. Urabona hari ukuntu umuntu usanga yaraje akirundura muri gospel, undi akirundura muri secular, ukumva kuba yakora gospel ni nk'igitutsi kuri we, kuba yakora secular ni nk'igitutsi kuri we. Nge suko ndi, kuko ndashaka kuzatanga ubutumwa mu buzima bwose. Indirimbo yo kuramya no guhimbaza yanzamo nkayitambutsa, indirimbo y'urukundo yanzamo nkayitambutsa, kubera ko naje guhishurirwa ko ubu buzima bwose tubamo n'ubwo Imana yaturemeye ko tubamo, ntabwo yigeze ishyiraho imipaka ngo muzabe muri ubu buzima ngo ntimuzabe muri ubu, ngo nurenga muri ubu buzima ngo ntabwo uzaba ukitwa umwana w'Imana. Ernest, icyo kibazo nari bukizeho, wari unyinjire muri mu kiganiro, ariko mbabarira nimbaze ngusabye buretse kwinjira aho ngaho, tugusabye akapera kuri iyo ndirimbo niyo yaba just 1 minute. Ni icyo nashaka gusobanura kugira ngo nimwumva, kuko indirimbo nsa nk'uwahereyeho n'indirimbo isa nkaho iri mu butumwa bw'Imana, ataza kuzagira bibaza wenda ngo okay ndi mu gospel nkunda Imana ndi n'umukristo, ikindi kandi n'izindi ndirimbo utazumva naririmbye izindi kugira ngo naravangiwe. Niyo ntumbero yanjye no muhamagaro wanjye. Murambabara ko mfite ikibazo cya grippe maze iminsi ndwaye, sinzi niba ijwi riri bube ryiza nkuko wenda mbitekereza cyo nkuko abantu babyumva, ariko naje gusanga ubundi kuririmba si ijwi, ahubwo kuririmba nibyo umuntu yumvamo no kugira uburyo bwo kubitambutsa. Iyo ndirimbo yitwa The Son of God cyangwa se izuba ry'Imana.
akarefure kayo karavuga ngo there is a son of God will rise on you, there is a breast of God will come on you, there is a hand of God will straight on you, son of God. Ako kari akarefure ariko hari utundi tuntu tujya tuzamo tutu bekingi n'utwo n'utu. Reka tujye kuri Dinah nawe sa nk'utunyurizaho wenda niyo yaba segondari imwe gusa. Hari indirimbo yo mu gitabo ijya imfasha niyo ngiye kuririmba ivuga ayimana y'ukuri komeza kunyobora urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka mwami kubaho nagufite bintera ubwoba n'amaganya murakoze cyane. Hanyuma tugaruke mu kiganiro cyacu noneho. Numvishe mwese musa nk'abakomoza kuri gospel. Ibyo byose ni gospel murimba gusa? Nagerageje kubisobanura mbere ko ndirimba kari akantu kubera ko ubundi mu buzima busanzwe sinjya nkunda gufata indirimbo z'abandi, kandi nanone si byiza iyo ngiyo igitumye wenda yo nyivugaho nemera kuyivuga nuko isa nkaho iri muri studio, bivuze ngo n'ubundi bitinze bizashya, ariko nabisobanuye ko ntabwo nta limite mfite, nta mupaka mfite ngewe, icyo umutima wanjye uzajya umpa nicyo nzajya nkora. Niyo mpamvu nakubwiye ngo nihanzamo indirimbo ya gospel nkumva ndahamanya n'umutima wanjye nzayikora, nihaza indirimbo y'urukundo se cyangwa iri secular reka tubivuge gutyo nzayikora, nta mupaka nshaka kuzaha ubuzima bwanjye mu bintu bijyanye na tarazi zaba zindimo. Murakoze. Dinah, wowe watubwira ni gospel gusa uririmba cyangwa nawe ufite gahunda nkuko Ernest atubwira ati mu bintu Imana yashyizeho cyangwa se Imana yagambiriye ubwayo nta mupaka, umuntu yemerewe gukora ibintu byose. Hanyuma wowe ni muri gospel gusa tuzajya twumva Dinah cyangwa hari na sekiro gute? Nje ni muri gospel gusa. Muri gospel gusa. Hanyuma Ernest mite ngaruka kuri icyo kintu wari uvuze ngo nta mupaka Imana yashyizeho. Ese birashoboka ko umuntu ashobora gufata indirimbo iri gospel akaba yaririmba gospel uyu munsi ejo akaririmba indirimbo yisekira? Tubwire muri make, ntabwo byagaragara nka wa muntu nka kwa kundi bavuga ngo uyu nguyu ngo ntashyuha kandi ntakonja, cyangwa se ngo ikirenge kimwe kiraha ikindi kiraha. Wowe ibyo bintu bidutandukanyirize bishoboka gute ko tutakunze kubibona? Tubona ugiye muri gospel bagiye muri gospel cyangwa se ugiye muri sekira bagiye muri sekira, hanyuma ibyo bintu bihuze utubwire, kuko ntekereza ko n'urubyiruko rudukurikiye cyangwa se abantu benshi bakijijwe cyangwa se abantu benshi batarafata umurongo wo kujya mu bintu by'Imana cyane, inshuro nyinshi ibyo bintu ari nubwo bibatera n'ubwoba bigatuma badafata n'umwanzuro wo kuvuga ngo tugiye. Wowe niki ushingiraho uvuga ngo wafata umwanzuro wo wakora ibyo bintu? Urakoze cyane kubw'icyo kibazo. Icyo ni ikibazo cyiza cyane kandi nibyo ni ukuri gihejeje abantu benshi mu rungabangabo, nk'uko Eliya yigeze kubwira buriya bwoko bwa Isirayeli, arabubwira ngo muzageza ryari guhera mu rungabangabo. Abantu bamwe bakumva biriya, bakumva n'ibi ngibi, bakananirwa kwizera ibi, bakananirwa no kwizera biriya, ahubwo bagahera aho ngaho, bagahera mu cyo bita ngo ni hagati. Ariko icyatumye njye ntekereza ntyo si ikindi, kuko naje gusoma ijambo rirambwira ngo buri muntu wese aguma uko yagize gute, uko yahamagawe. Buri muntu wese agira uko ahamagarwa, kuko ubundi buri buzima bwose cyangwa se buri gisata cyose cy'ubuzima Imana ibifitemo umuntu. Nikuzimu ugezeyo wasanga Imana ifiteyo umuntu, kubera ko hari benshi tujya twumva mu rusengero batanga ubuhamya bagiye bakabikuzimu bagakorerayo bakagira gute, bakaza kuvanwayo bakaza bagahinduka abavuga butumwa bagatanga ubuhamya bw'ibyo bagize bate babonye. Urumva Imana igira umugambi mugari. Ikintu nashaka kuvuga kuri ibyo rero umbajije, ubundi ibintu byose byaremwe n'Imana. Paulo niwe ugeze kwandika aravuga ngo ibintu byose turabyemerewe, ngo ariko nyamara siko byose bigira gute bitugirira umumaro. Bivuze ngo mu bintu byose twemerewe kubikora, ariko mu by'ukuri tukaba twarebamo ibigize gute ibidafite umumaro. Kuba rero wavuga ngo
waririmbye gospel uramya Imana cyangwa se uvuga ubwiza n'urukundo n'imbabazi z'Imana, ukongera ukaririmba uvuga ubwiza wenda bw'umukobwa, ukumva ko ari ibintu bitajyanye cyangwa se bihabanye, mu by'ukuri ntabwo ari uko ibintu byari biri. Ahubwo ikibazo cyabaye iki? Ikibazo cyabaye imyumvire y'abantu, kuko niba twemera neza ko nta kintu Satani yaremye, Satani w'ikintu akora araza agafata iby'Imana yaremye akagerageza kugira gute kubihindura. Azabihinduza iki? Azaza afata uyu mwana mwiza w'umukobwa Dinah, urambabara kuba mutanzeho urugero inshuti yanjye, amwereke ko kuba yambaye gutya yikwije ari ikibazo, amwambura ubusa, amwereke ko kugenda yambaye agaragaza ibice by'umubiri byose aricyo kintu kizima. Nuko Satani yagiye afata icyaritara z'abantu cyangwa se ubwari ubuzima bw'abantu tubamo, agenda buhindura. Kumva ngo uri kubwira umuntu none se abakristo ntidukunda? Ndimo ndakubaza nayo ikibazo nkuko wambajije. None se iyo ubwira kubwira umuntu ko umukunda uramubwira ngo shanga Imana ni nziza, ngo urabona ngo nukuri ngo umubwira mu magambo y'urukundo. Bivuze ngo nabo bakeneye kumva za ndirimbo z'urukundo. Kandi ikirenga turahindukira twe nk'abakristo, reka mbivuge nk'umukristo uko ndiwe, tukajya kuzumva kuri babandi. Bivuze ngo hari igihe rimwe na rimwe kubera ko babandi bo bamaze kwihindura nk'ibicibwa, twabaye nk'ababaciye, bashobora kugenda, kuko iyo utari munsi y'ikirere cy'umwuka w'Imana byanze bikunze isi ifite imyuka yigenga, hari ikindi kirere ujya munsi yacyo. Icyo kirere rero ko kiza kikagutwikira n'ibyo ukoze kigenda kibitwikiriye, bikarangira za ndirimbo turimo turumva twebwe abakristo ntituzi ikirere zaturutsemo. Niyo mpamvu bikwiriye ko mu bihe nk'ibi ngibi habonekamo n'urubyiruko ruririmba indirimbo z'urukundo, z'imibanire, z'ubuzima, kugira ngo tubashe kugira gute kumenya ku gaciro k'iby'Imana yaduhaye, kuko Imana yashyizeho umugore n'umugabo ngo bakundane, kandi ntabwo ni byiza ko dukunda Imana first of all, ariko natwe tugakundana. Na Yesu yaravuze ngo amategeko ya mbere aruta yandi ni ugukunda Imana n'imitima wacu wose, ubwenge bwacu n'imbaraga zacu, ariko ngo tugakundana bagenzi bacu. Mugenzi wawe ashobora kuzamo inshuti yawe, umugore wawe, mugenzi wawe wundi. Bivuze ngo kuririmba secular nge mbona nta kibi kiba kirimo, ahubwo ikibi ni iki? Iki ni uburyo ushobora kuba wayikoramo ibyo wayivuzemo. Ijambo ryatubwiye ngo ibintu byose turabyemera, ariko siko bigira gute bitugira umumaro. Niba nemerewe kuririmba nkaririmbira mugenzi wanjye amagambo meza y'urukundo, ntabwo nemerewe gushyiraho ibishego cyangwa se amagambo y'urukozasoni, kuko aho ni hahandi Satani yahise afata bya bindi Imana yaturemeye kugira ngo tubinezererwe, agenda bivangira, agenda ashyiramo umwanda. ngira ngo birumvikanyemo. Reka noneho nze kuri Dinah, kuko ibyo ari byo byose ikibazo nakibajije, ariko mwese mwabaye nk'abatandukana ku myemerere. Dinah ati ngewe ntabwo nshobora kurimba sekira, ndirimba gospel gusa. Nawe uti nshobora kurimba gospel nkashyiramo na sekira, nta cyaho kirimo. Dinah, wowe umuntu aramutse avuze ngo ashobora kurimba sekira akayivanga na gospel, kuri wowe nka Dinah ni iki gituma none ufata umwanzuro ukavuga uti ngewe ntabwo nzarimba sekira, nzarimba gospel? Ese harimo, tubwire impungenge ufitemo. Murakoze. Impungenge mfite mu ndirimbo za sekira, urabizi indirimbo za sekira abenshi mbona bazikora kugira ngo bazunguke, bazabonemo inyungu. Hariya hanze hari ababa bakeneye kumva ibyo amatwi abashaka, nyine ugasanga hari abakeneye kumva se, hari indirimbo maze igihe numva zasohotse vuba, nyine ni indirimbo zirimo urukozasoni, kandi usanga abenshi arizo bakunda, arizo bashyigikiye. Nizo mbogamizi nyine mba mbonamo, nkabona nkoze sekira nkatanga ibyo abantu badakunze, ntabwo nabona abafana. Ariko ndirimbiye Imana nkavuga ati reka nkurikire Imana, ntanagendere wenda kuvuga ngo mbonemo amafaranga gusa, mbwirize ubutumwa bwiza. Ariko ninjya muri sekira nzaba nshaka amafaranga, kuko abenshi bakora sekira bashaka amafaranga. Ariko ninjya muri gospel nzaba mvuga ati ngiye gukorera Imana, ntanga ubutumwa bwiza ku bakristo. Njye numva ari uko mbyumva. Hanyuma Ernest, Dinah we ahagaze ku ruhande ruvuga ko igihe cyose yarimba sekira hari uburyo ababikora baba bashakamo amaronko. Hanyuma akavuga ngo ariko ndirimbye gospel, ni nko kuvuga ngo gospel ni Imana kwihembera. Hanyuma wowe ese urabyemera ko muri gospel ho nta maronko ashobora kubonekamo? Ese muri sekira koko urabyemera ko ubikora abagamije amaronko?
dusa nk'udutandukanyizamo ikintu kimwe muri ibyo bintu bibiri. aya mushiki wanjye agize neza ku buryo bisobanuye, ariko nshobora kumubaza akabazo gato wenda asa nk'unatabyamo. Ubundi ikintu iyo ugiye gukora gospel ntushoramo amafaranga, uba ukeneye n'iki? Inyungu zishobora kuba wenda zitandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko siko biba biri. N'Imana yemera ko dukora kandi tugakora kugira ngo tubone inyungu. Iyo dukoze ibintu tudafitemo inyungu, niyo hano handitse ngo nimugende mukore muzahembwa. Nubwo ijambo ry'Imana ritubwira ngo tugirire bose cyangwa se dukore tudateganije kuzahembwa mu isi, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo dukore, kuko ngo abakozi, hari n'abaririmbyi bigeze kuririmba niba ariko yavuze ngo mureke dukore bagenzi, ngo abakozi bagira gute barifuzwa. Bivuze ngo ubuzima bwose dukora hari ubwo birangira nyine dukeneyemo, si twabyita inyungu, ahubwo tuba dukeneye imbaraga zo kugira ngo dukomeze dukore. So nkavuga rero, waba ukora gospel waba ukora secular, byanze bikunze hari uruhande ugeraho ugakenera inyungu, kuko tufite ingero nyinshi nubwo tutakorwa tuzivuga z'aba gospel bategura amashow kandi kwinjira bakishyura. Kuki nubwo wenda harimo ababikora nabo ku buntu, ariko hari n'abandi bishyuza kandi abantu bakishyura. Kubera iki se bishyura? Nkuko hari n'ababikora ba secular bakwishyuza batanakwishyuza, abantu bakaba baboneka cyangwa ntibaboneke. Biterwa wenda nuko Imana yashimye ibyo iri gukora, ariko icy'ingenzi nuko ubutumwa umuntu aba yabutanze mu mpande zombi. Ngiye mu ruhande rwanjye ntawe ncira urubanza, nta nuwo nshyigikira wenda mu buryo bugeze. Icyo mvuga nuko utambutsa ukuri nkuko kuri, ukirinda kuvanga ibintu, kuko nanone hari abantu bakora gospel inyungu bakazishaka, ukabona ko ntiwamutumira ahantu ngo aze utamuhaye amafaranga, tutanarebye n'abaririmbyi n'abavuga butumwa kumugira ngo umutumire aza avuga ubutumwa, kandi ubutumwa ijambo ry'Imana yavuze ngo ntituzishyuze ivuga butumwa, ugasanga kugira ngo ahaguruke byonyine noneho akabyita ngo reka turebe ukuri ni ukuwe. Ukuri ni kumwe wavuze, twashingiraho yuko ibintu byose turabyemerewe, ariko siko byose bigira akamaro. None ukuri ni ukuwe. Ese ubwo biramutse bibaye gutyo, umuvuga butumwa wa muntu ujya kuvuga ijambo ry'Imana akajya nk'ahantu, byo si ngombwa ko ajya ahantu ari buhembwe? Ukuri ni ukuwe noneho hagati ari umwe ni Pawulo agiye akenshi akunda kubivuga. Nyankunda gusoma inzandiko za Pawulo, ariko muramba barasinya nkunda gufata imirongo mu mutwe, igice n'umurongo ndasoma, nkuko navuga historia novo nasomye na Bibiliya hari igihe birangira nyifashe nka novo, ariko nkagira ibyo nsigarana bifite umumaro kuri ngiye bitewe nuko mbyumva. Pawulo niwe yakomeje kujya avuga amagambo agera haravuga ngo umwungeri atungwa neza ageze gute aragiye. Bivuze ngo uwo muvuga butumwa byashoboka ko akeneye koko hari icyo ashobora guhabwa kubwo ubutumwa yatanze, ariko nabwo ntabwo biba ari itegeko, biva ku bushake bw'imbamutima zabo yagize gute yabwiye. Hari ahandi yigeze kwandikira Timoteyo amubwira ngo ibintu byose ngo byezwa n'ijambo ry'Imana no kugira gute no gusenga. Ikintu cyose wakoze uzi neza ko uri bugikorane n'ijambo ry'Imana no gusenga, hari imirongo nawe utagomba kurenga. Bivuze ngo ukuri ni uko dukomeza kwizera ijambo ry'Imana kandi tugakomeza gusenga. Niba uri n'uwo muririmbyi wa indirimbo yose uririmba, niba uri n'uwo muvuga butumwa, uburyo bwose ubukora, wowe ugakomeza kugendera ku murongo w'ijambo ry'Imana kandi no gusenga, nibwo buryo bwonyine bukuyobora mu kuri kw'ijambo ry'Imana cyangwa mu kuri k'ubuzima. Hanyuma ngira ngo bibaye nk'ibyumvikana ho gatoya, dusoza ndagira ngo nse nkubaza ikibazo, reka wenda mere kuri Dinah. Bakubwiye ngo uririmbane n'umuntu, n'umuntu uririmba indirimbo za sekira, wenda araririmba kuri ndirimbo ivuga ngo ni munywe kuri iyi primus cyangwa kuri iyi mitsingi cyangwa ku nzoga yari yose, muranywa mushira inyota. Hanyuma akakubwira ngo reka ndashaka korabo yanjye nawe, none wowe fata magace kamwe uririmbemo gospel, nashaka be na chorus. Ibyo bintu wabyemera? We aririmbe sekira njye ndirimbe gospel, ariko ndirimba bimwe wenda chorus mu ndirimbo ntabwo nabyemera. Aha, reka tuze kuri Ernest. Icyo kintu we wabyemera? Mu by'ukuri byaterwa n'ubutumwa runaka twaba dushaka gutanga. Twese tuzi neza ko ikibuga gishobora kujyamo amakipe abiri. Mu by'ukuri iyo uyareba ubona bashobora kuba nuko batandukanywa kuri impuzankano bambaye cyangwa se jezi, ariko ubusanzwe baba bari mu kibuga kimwe.
bivuze ngo ndamutse ngewe ndi kuza ntavuga nanjye ntasingiza byeri, reka mbyite gutyo, we akaza asingiza byeri ariko nanjye nkashobora kuba naza nsingiza ikindi kintu kitari byeri, tukabihuriza hamwe, kubera ko ubundi kiriho ku muntu twe turavuga niko kazi kacu, noneho Imana yo igakurikirana ibyo twavuze, cyangwa se abatwumva bakitoranyiriza. Ashobora kuza avuga kuntu byera ni nziza, hari nk'agakorasi ntibuka neza bajyaga bavuga ngo nanyweye byeri ngo ibiki ngo na mitsingi, abarokore baza kugahindura noneho bagahindura muri gospel. Mu by'ukuri yari indirimbo irisakira, bahita bahinduramo akantu k'agakorasi k'Imana. Bivuze ngo nawe ashobora kuza akaririmba ibye, ariko ngewe none niba avuze ukuntu, n'urugero reka wenda mbivuge muri ubu buryo, ashobora kuza avuga ukuntu inzoga ari nziza, avuga ukuntu abantu bagomba kunywa, ngiye nkaza muri ya korasi wenda n'urugero numvikanisha ko inzoga atari nziza, ikaba korasi ivuga ko hari ubundi buryo umuntu yaba ahatanywa inzoga adasinda, ko gusinda atari ubuzima. Numva ari ibintu byumvikana, ngiye nshobora kuba nabikora, ariko mfite ubutumwa bwawe, mfite icyo nshaka gutanga, ntabwo nagendera ku byo yavuze, ahubwo natanga ubutumwa ngomba gutanga. Niba inzoga umusinzi, Imana ishobora kuba yamufatira aho ngaho. Ngira ngo abenshi barabyumva, bazaduha komenti batubwire uko babyumva, batubwire uko ikiganiro bacyumva, batwunganire, hanyuma ubwo tuzumva, tuzareba uko bimeze. Hanyuma dusoza, hari ijambo nshaka kusa numva icyo murivugaho, riri muri Yohana ibice 23, rivuga ngo ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka no mu kuri, kuko data ashaka bene abo ko ari bo bamusenga. Bivuze ngo ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu kuri no mu mwuka, kuko data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Iyo iryo jambo muryumvishije mwebwe, ese ndashaka ngo musobanure kuri akantu, ukuri ni iki muri iryo jambo bavugaga, mu mwuka ni iki, kuko ndumva bisa nk'aho ari ibintu bibiri, ariko mu kuri Kristo yashaka kugaragaza ni nk'iki, cyangwa se mu mwuka ni nk'iki. Ernest, reka tugwereho mu munota umwe use nk'utubwira amagambo make kuri iryo jambo. Birumvikana kandi urakoze kubwira iryo jambo. Ni ijambo rizima, ni ijambo rigari kandi ririmo ibintu byinshi, nuko igihe ari gitoya, ariko ikintu Yesu yarashatse kuvuga aho ngaho kirenda no guhura n'ibintu twari turi kuvuga neza, kuko nawe yarashatse kubabwira ko abantu ibyo tubona cyangwa se ibyo tugenderamo hari igihe rimwe na rimwe ari byo tuba twishuka. Nk'ubu niba utekereza, hari igihe kigeze kugera nko mu mazayi ya religiose cyangwa yibokamana nko muri Afurika n'ahandi, bakajya bashishikariza abantu kudakora, kutagira gute, hari inyigishiriza nk'iyo yagize, nimuhinge nimugire gutya, abantu tugiye kujya mu ijuru, bigiye kugenda gutya. Ariko icyo yarashatse kuvuga ni cyari, yararimo araganira n'umugore w'umusamariya kazi wari bahuriye hano ku iriba, aravuga ngo igihe kiraje kandi kirasohoye ko basenga Imana basengera mu kuri no mu mwuka. Kuki yaravuze gutyo? Yaravuze ko abantu rimwe na rimwe harwo dufata ibintu tukabifata uko bitari, ubundi ukuri ni ubuzima, ubu buzima tubamo, kandi noneho ikirenze kuri ibyo, ijambo ry'Imana ni ukuri, nibwo buzima, noneho rikaba ari ryo kuri. Ikindi, Imana ni umwuka. Bivuze ngo iyo abantu turi mu ijambo ry'Imana tuba turi mu kuri. Iyo tubaye mu kuri tubasha kuba connecte n'Imana, kuko niyo nyiri ijambo, kuko Imana ni umwuka kandi Imana ijambo ryayo ni ukuri. Iyo dusengeye mu kuri rero no mu mwuka, niho hantu tuba dusa nkaho dusobanukiwe ubuzima. Bivuze ngo yashaka kubumvisha ko hari igihe kigiye kuza kandi kigasohora ko abasenga Imana batazabonekera mu masinagogi, batazagaragara ku misozi, ahubwo bazaba bari muri bwa buzima bwabo bwa buri munsi, ariko kuri ubuzima bwa buri munsi niko kuri tubamo. Noneho bakongera bakaba connecte n'Imana ari wo mwuka. Icyo gihe abo ari bo bazasenga Imana. Bivuze ngo waba uri mu nzu, ni nk'ibi bihe turimo bya coronavirus. Urabona insengero zarafunzwe, abantu turimo turasengera mu ngo zacu. Bivuze ngo kuba turi gusengera mu ngo zacu ntabwo bibujije ko turi gusenga Imana ikatwumva, kandi kuba turi mu buzima busanzwe n'iki ntabwo bibujije ko Imana itatwumva, kubera ko Imana iri buri hamwe aho umuntu ari. Imana iri mu buzima bwacu tubamo, kandi Imana ni umwuka mu gihe cyose twabaye mu kuri, ariko jambo ryayo ni uko nguko nyine kubyumva. Reka tubaze na Dinah, twumve. Dinah, wowe ubyumva gute? Icyo nakongeraho, iyo bavuze ngo dusenge Imana mu kuri no mu mwuka, njyewe uko mbyumva ni ugusenga Imana. Waba uri mu rusengero
ukabyerekana kwisenga, waba uri no hanze ukabyerekana ko ugira gute usenga Imana. Hari abasenga Imana bagera hanze bakitwara nk'abisi. Tuvuge nimba mu itorero usengeramo, nimba mutemerewe kwiyambika ubusa, cyangwa hari ibintu byinshi nyine abantu basenga baba batemerewe kunywa inzoga, wenda ku batabyemera. Wowe wagera hanze ukifatanya n'abandi ukajya kunywa inzoga, ukambara ubusa, ukagira gute. Noneho waza mu itorero usengeramo ukitwara nyine nk'umunyetorero, ugasa nk'abanyetorero kandi mu by'ukuri atari kumeze. Nuko nguko mbyumva nyine ugomba gusenga Imana mu kuri. Nimba ari ukwambara amajipo maremare ukayambara, nimba atari ukunywa inzoga ntuzimwe, nyine ukagendera muri wa murongo Imana igushakamo. Kuko iyo wishe amategeko y'itorero, njye nemera ko uba ukoze icyaha. Gusengera Imana mu mwuka ni ukugendana nayo, yakubwira ikintu ukacyubahiriza, mbese mukagendana ukumva kuri mu mwuka w'Imana. Njye nuko mbyumva. Dusoza rero, ijambo rimwe mushobora kuba mwabwira abari badukurikiye ni nk'iriye Ernest ukurikije ikiganiro twagiranye. Icyo numva nabwira abari badukurikiye, abantu tuzi icyaha icyo kiri cyo, kandi tuzi n'Imana ikiri n'ijambo ryayo n'icyo ridusaba. Twirinde ibyaha, twizere Imana kandi dukomeze dusenge. Ibyo dukora bizima, ntitugire ukwitangira, waba umuhanzi, waba ukina filime, waba umuhinzi, waba iki, ugikorana umwete kuko niko ijambo ry'Imana ribitubwira. Icyo tuzi nicyo, icyaha turakizi, tukirinde uko kiri. Murakoze. Ina ijambo rya nyuma wowe wumva wabwira abadukurikiye n'ibintu. Ijambo nababwira ni uko twatinya Imana, kuko nimpinya Imana nta cyaha nyine nzayitinya ku buryo no gukora icyaha bizambera umutwaro. Turakomeza kubashimira mwebwe mwakomeje kudukurikira muri kureba kino kiganiro. Tubibutsa ko iyi ni TRUELINE programs. Cyo tubasaba mukomeze mukore subscribe naho gutaha. Ciao.